mahoro cyangwa tuzigira dupanga ibintu bigacamo mushikiwa purari hariye. Sinjye usarota mbonye rwose ngiye kuba muzima mana. Urazaba muzima nta kibazo. Sekibi we waramemukiye. Nakwishimiye iminsi umaze hano. Nubwo nakuzi bwose. Umuntu uzamenya. Iminsi mike uraza kumeza uzamenya. Amen. Harya ngo waje uturutse hehe? Njyewe ndi mushiki wawe, turavukana mu nda, tuva mu nda imwe. Umubyeyi wanjye n'uwawe ni bamwe, ni umwe. Cyane peta mbyemera. Ariko uzabyemera. Ariko nanone ugomba kubyemera kuko ntabwo nkubeshye. Niko bimeze. Mumeze mute? Mumeze neza. Beti, Paul se amerewe gute? Paul ameze neza, nawe nta kibazo. Nta kibazo. Uri kumasa amaguru se? Yego, ndabona ari gufata cya za mushiki we cyane. Cyane. Urabona bigenda neza mbese. Mumeze neza. Paul we, amerewe gute? Ameze neza dari gufata kera za mushiki we azaba zikumbuye arega ni mugihe abana twanze ushaka ntabwo nabanza ariko Beti we Beti urabona ko cyagiye twaje ntibikunde ko Paul asinya ariko uyu munsi ho turifuza ko Paul yasinya pe kubera ko birihutirwa cyane kandi turifuza ko kampani yakomeza igakora nk'uko yakoraga. Kubura sinyatire ya Paul ni ko gusubira inyuma kwa kampani kandi mu by'ukuri ntabwo twifuza ko kampani yasubira inyuma kuko igihe azaba yakize aza agomba gusanga byibuze aho kampani iri gukora kandi iri kwinjiza amafaranga. Sibyo Beti? Reka nta kibazo Beti. Kuki mwongeye kubigarura kandi twari twarabyanze tubona bidashoboka? Ako se Beti, niki kidashoboka? Ese wowe wakwifuza ko kampani icya mbere cyo? Urabizi ko kampani buri kwezi irasora, siko bimeze? Kampani ikoresha abakozi, dufite abakozi turimo turakoresha. Reka mbabanze mubaze, ubu ibintu Paul mugira ngo asinyire arabizi? None se urumva se yabimenya gute kandi arwaye? Asanzwe arabizi turese ko mushaka ko bisinyira kandi atabizi. None se ni gute urumva? Mva witonda abanza akiri mwese turabona nk'ubungubu twabona amafaranga gute kuri banki nasinye tsire nyine mwitonde mube mwihanganye mwese ubu muragira ngo ibi bisaba bisinyama mu buhe buryo? Ibi ngibi nari nabyanze n'ubundi mbere kumva n'ubundi bwa mbere nari nzi ko abisinyaho n'ubundi murabigaruye n'ubundi uko bimeze mwitonda abanza akiri nyine murabona atari ikibazo ko mbona mwebwe mwita malariya nta n'ikibazo mufite. Umva Beti, sibyo ni ukuvuga ngo hari amasoko menshi turimo turarwanira n'andi makampani, urabyumva neza? Turimo turashaka kugira ngo byibuze asinye aho ngaho kugira ngo byibuze ibintu bigende neza. None se niba nta kibazo, niba nta kibazo kirimo mwaretse nkabisinyira? Ikibazo witonze uzaba ubisinyira
ese bitu nubona mwanzi oya ntago mwanzi ariko bawitonze ube mubiretse sumuntu musagazi gahagari umuntu ntazi byari byo nawe ntazi iyo bigerekeza muramuhereza sinye sicyo urumva atari ikibazo nitonda banza cyane nta kindi dukeneye dukeneye sinyatire ye sibyo kandi kabikorije se none sa azari gusenyera ibiki none se wowe ntusomye wowe wasoma ndabisomye ngiye none sa ariko hari ikintu kibi usanze kandi uyu muntu mu bigaragara si muzima ararwaye mwemwe mwitoze tumaze tumufuza kirariko kuki nta kibazo mbona nta kibazo mufite none se betire kankubaze ubu ngubu tuzategereza ko pora kira nivuga n'ubu ngubu twatangira tukamuvuza ahubwo ikibazo ni kumwe mbona nta kibazo mufitemo nta guhaguruka ngo mumfashe tugende tube twanamukuza mwe muraho gusa nse uzi ko n'amafaranga none se niba kampani itari kwinjiza amafaranga se tumuvuza aya mafaranga ngiye ubwanjye poro dore nguyu hanga sibyo nigeze kuzana umu doctor hano amupimye aduca amafaranga ageze nko kuri miliyoni n'igice ayo mafaranga aravahe kampani itari kwinjiza amafaranga umva mwitonde n'uwacu niba mpa amafaranga cyangwa se ni twe nta mafaranga dufite wowe shaka ayo mafaranga tumuvuze nge ndayashaka ndamuvuze ariko rero urayashaka ryari arakira ryari abakozi batumere nabi ntabwo twe tuzi ko nyine azamara igihe kinini ubuse abakozi bose ntibabyibukira ariko icyo gihe byatangiraga mwaba mwarahisemo na bivu yari nikuze twakoze ariko twarasaba imbabazi bwite si byo kandi ubu twese ikibazo tumubwiye n'ubundi ntabyanze none se beti amaherezo urabona ari ayahe koko nyine mwitonde azabisinya we mwitonde none se bifite ikibazo bifite ikibazo wowe ntabwo ubizi iki kibi na Paul nakubeshye nta kibazo kirimo icyo dukeneye ni sinyatire yawe nta kindi tugakomeza akazi dusinyirira atanabiye ntabwo byakunda njye ntabwo mbishaka nta byakunze akira wowe usinye nta kibazo none se reka mbisinye reka mbisinye njye ntabwo nabyemera Paul nzava hano ari uko wongeye kuba muzima ese niyo gahunda ihari niyo gahunda ihari ntabwo nangiye gukora tuzataha ryari ndashaka kunyirukana yanagira ngo imenye gahunda niba se waraje uze kugira hano ndacyahafite iminsi urugo se mwaravuganye karavuganye ntabwo ari ibintu ntabwo ari ibintu cyose nzakunda si furaho urabona ko ibintu bishoboka ubu nta kibazo kirimo nuko nta kibazo kirimo pe ushaka ko nta kibazo kirimo none se abakozi bakeneye amafaranga kampani dukeneye amafaranga n'isinyatire yiwe gusa nta kindi ari byo mukora ntabizi barivumbuye baragiye kuba kudahembwa ibibazo by'amafaranga kandi yagomba kudusinya tukabona reka abanza akire nawe abisinyira azi ibyo asinyira ibyo ari byo sinzi cyambere cyo wigeze ubisoma urabizi aya ubwo nigeze mbisoma ntabwo bizi kandi kampani ntuherukayo ntuzi ntuki ubu ntuzi n'uko ikora urayibuka se yo aya ndetse ngira kampani ubundi tonde rero niyo mpamvu nabyanze hari impamvu twabaye abakozi gito uzi ko mperutse kujyayo kwa Paul mu rugo Paul akanyibagirwa neza pe ndamwibwira Paul aranyibagirwa mva rwose ibyo njye noneho nta nubwo n'izina shanira ntabwo yari azi uretse na shanira na mpamvu noneho nkuramona amarineti andebe neza biramvumva aravuga ati ntabwo nzi neza neza cya twararangaye twararangaye mbaza mpamvuje mpamvuje arambwira ati ni ubwo ngubwo tumubona rwose mpamvuje umubaza umubaza ndetse na mwaza si umugore we si kora umwana koko we basi uyobewe ko we yaba ayobewe icyabuteye asundi yabaye ikiwe yaranyobewe neza nari narabifashe nk'imikino nari narabifashe nk'imikino bifata nk'ibyoroshye ariko nasanze bitoroshye gusa
ibuye ryagaragaye ntabwo ari barikisha isuka nagize amahirwe masanga mushiki we ngiye gukoresha uko nshoboye kose ndemera ntange n'ubuzima bwanjye ariko Paul arakira ndafatanya na mushiki we kandi ese icyambe cy'amabwiriza mushiki we ni umwana nyine si umukobwa we wabwiye ngo ni inkumi ni umwana ese Betty koko muzabikora gute mwaba muri mu biki koko mwaba muri mu biki turi mu kazi ako wowe nahangaha ukora ukorera ahangaha buri gihe nzabura nkubona mu kintu kimwe kandi yari agakina nashakaga ka ajenda reka mbabwire mutangiye kumenyera wumva niba njya kugusanga ahangaha nzahita mwiruka ntabwo kugenda ariko akazi karakunaniye mbimenye urashaka iki kuki se uvuga ko kananiye ubu ni ukujya wirirwa utereta uriya mwana w'abandi bikamugira inama icyo bintu ushaka wabigabanya ubu ni ya kontra ukinkangisha koko kugira ngo nkubwire ko ukubaho atari ko mbaho ubaho gute njye mbaho nk'abantu ariko wowe naje gusanga utabaho nk'abantu kandi ikindi nashakaga kugusaba ni woningi ya nyuma ngiye kuguha winyivangira mu kazi ndakwinginze akazi kandi utari kugakora neza winyivangira mu kazi nakubwiye kutankoresha ugukoresha ninde sinzi icyo nzakora kugira ngo wumve kutankoresha ugukoresha ninde ndakubaza ugukoresha ninde nkoreshwa na Paul si ubwa mbere nkubwiye iryo jambo hanyuma ikindi hari icyo nashakaga kukubwira nubwo ngo ntawe hano wahanutse rekera wirengera ntabwo ndebirengera ntaza ku nta mbabazi ngusaba nta bwoba ntera umuntu avuka rimwe agapfa irindi ndashaka kukubwiza ukuri nonaha nanjye noneho ndaje uretse nanjye nzakwica rimwe hari ibintu bine nshaka kuguha nubigenderaho bizakugeza aho wifuza kugera hazima jya kubibwira ababyeyi bawe ikintu ugomba kumenya ibyo byose jya kubibwira ababyeyi bawe jya ntabwo tumenye ko buri kimwe cyose kiba gifite ikiguzi cyacyo utagira ngo ibyo ukora ntuzabone umusaruro uzabaze icya kabiri ugomba kumenya ko amahirwe buriya mu buzima buri kanya kose tuba tugezemo ni amahirwe imana iba iduhaye ngo dukosore ibyo twangije cyangwa twarugabanyije mbese ubu wigize umujyanama w'ubuzima ikindi buriya ntabwo uramenya igisobanuro cy'icyaha hari igihe uba mu bintu utazi ngo ni ibice urimo njye mbona rwose wowe ndamutse nkwishe nta cyaha naba nkuze icyaha uzi impamvu uretse impamvu ni uko ntabwimukira reka ngusobanure kandi kwica abantu b'ibigoryi rwose nta cyaha uba ukuze icyo wita icyaha wowe ntuzi icyo ari cyo icyaha ni igihe uba wananiwe gukora icyiza umva kandi no gukora icyiza ni amahitamo y'umuntu nta muntu uguhitiramo gukora icyiza wowe niba gukora icyiza bikunaniye ingaruka uzazi reka nkubwire rero habe neza ndagira ngo unyumve neza wowe nshaka natangira kukubarira iminsi yawe yo kubaho kuko ntakubeshye do ubuzima bwawe mbufite mu biganza byanjye aho ugeze urimo uramutse nshaka nakwicira hano umfasi aha turi nshaka nakwicira cyangwa se ugasohoka ahangaha nkagutsinda hari imbere urumva neza ikindi cya kabiri ndagira ngo ujye unyubaha nka bose wawe sinshobora ntushobora kunyubaha sinshobora oke ubu noneho njye nawe tugiye kugira ute guhangana niba ari byo ushaka ubu ubaho ngeze ahangaha nabanje kugutwara uko ngomba kugutwara mbona ubwawe ntabwo ntutekereza ariko buri munsi n'aha turi ahangaha niteguye guhangana nawe njye nditeguye haba mu nzira haba mu rugo haba mu muhanda njye niteguye guhangana nawe niba wumva hari icyo wantwara tujye hariya baduhe urubuga ntukubite ndakure kugende
ahubwo biba byiza mbere muri ofisi ngiye mbakize ndi mu rugo sibyo ngiye nkubwiye ko nkuba ari iminsi nimba ari iminsi ngiye kuvuga tubikore none nakubwiye ambabazi gusa nkuba ari iminsi ngiye nagusabye imbabazi kirahagije wowe ambabazi gusa wowe reka nkubwire niyo wazana so uramufite niyo wazana nyoko uramufite niyo wazana famiye yawe yose nahira hariya nkubita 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 nakugeraho none wowe umva nagushyira hasi nkadukandagira gutya byawe ayo magambo yawe nyafata ntabwo nubeshye buretse noneho nubona nabikoze sibyo uzavuga ati dewo burya agira ute arihara ngewe ushobora kuba utanze ariko ugiye kumenya uko uri kuvuga uzamubaze uzamubaze ndagushaka gira vuba ndagushaka nagukunye asunyumva asumvuze neza wabike ndavuze ngo ndagushaka mu gupfu Sechiwi way, warame muchie.